reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV, ngushimire ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikora ariko ukunda ibiganiro tukugezaho, byose ni byiza, turabashimiye. Aka kanya nje kugezaho inkuru ikubwira uko wasomana n'umukunzi wawe akazahora byibuka ubuzima bwe bwose nyuma yo kuyobozwa n'umwe mu bakunzi bacu. Gusomana rero ni ikintu cy'ingenzi cyane, umuntu akora kimuvuye ku mutima akagikora gikunze, akumva kimurimo kandi atari gupfa kwigana abandi ngapfe gusomana atazi ibyarimo. Iki rero ni igikorwa umuntu yagakoze agikuye ku mutima, kandi iki gikorwa wakagikoranye n'umuntu ukunda, cyane ko hari indwara zitandukanye ushobora kubyanduriramo ugiye wabyishoyemo, nkuko tuzabigaruka mu yindi nkuru yacu by'umwihariko. Niba ukunda gusomana rero cyangwa ubiteganya, ni byiza kumenya uko wabyitwaramo ugiye ugiye gusomana n'umukunzi wawe ku buryo bizahora bimubera urwibutso cyangwa isomo atazigera yibagirwa mu buzima bwe bwa buri munsi. Turabikesha urubuga elcrema.com. Icya mbere ugomba gukora ni ugutangira gahoro gahoro. Igihe ugiye gusomana n'umukunzi wawe, ngo ni byiza kutangira gahoro gahoro, ugahera ku munwa we wo hasi wusiritaho uwawe, ugakomereza ku munwa we wo hejuru, byose ukabikora gahoro gahoro, nabwo wegereza uwawe gahoro gahoro, bityo ugakomereza aho ngaho ariko nta guhubagurika kurimo. Ikindi cya kabiri kandi ni ugusumbyaho gato uko watangiye. Nyuma yo gutangira buhoro buhoro, ushobora gusumbyaho umuvuduko wabikoreragaho, noneho umunwa wawe ukaba watangira kuwegereza uwe cyane, ugenda wongeramo akagufu. Ikindi cyo kongeraho kandi ngo ntukibagirwe gukoresha amenyo. Ku bantu benshi gusomana bitangira ndetse bikanasozwa bakoresha iminwa gusa, nyamara gukoresha amenyo ngo bikangura ibyiyumviro ugatangira kumva uburyohe muri wowe. Ntabwo gukoresha amenyo bivuze kuruma mugenzi wawe, ahubwo ukoresha amenyo ukwagaza umunwa wa mugenzi wawe, bityo akarushaho kumva utuntu tumwirukanka mu mubiri. Ngo gukoresha amenyo ni nk'ikirongo ubushyize mu gusomana, kuko uko amenyo yawe yagaza umunwa we wo hasi n'uwo hejuru ubisimburanya, bizana ibyiyumviro hagati y'iminwa yanyu mwembi, bityo ubushake no kumererwa neza bikiyongera. Ikindi kandi ugomba guhindura icyerekezo cy'umutwe. Ugomba gutangira usomana ngo uze kurinda ubwo birangiza utarahindura icyerekezo cy'umutwe. Usomana uba ugomba kugenda uhindura icyerekezo cy'umutwe w'uwo muri gusomana, nabyo birafasha ngo mukaryoherwa cyane kandi mwembi. Ikindi ugomba kwibandaho kandi ngo ntabwo ugomba kwibanda cyane ku minwa. Igihe usoma umukunzi wawe, ntukibande ku minwa gusa nk'aho hari nta bindi bice by'umubiri afite. Ugomba no gusoma ku ijosi, amatwi, ku matama n'ahandi ku gice wifuza cy'umukunzi wawe, ibice bye byose by'umubiri we bigakanguka, bityo akarushaho kuryoherwa. Ikindi kandi ngo kubikora kenshi bituma uhinduka inzobere, bityo uko musomana kenshi uzagenda wiyungura n'ubundi bumenyi. Ushobora kandi kwizera ko uzasomana neza n'inshuti yawe ku nshuro ya mbere, ariko igihe cyose uzakomeza kubikora uzasigara uri umuhanga mu gusomana, ku buryo uwo muzasomana bizamubera urwibutso mu buzima bwe bwa buri munsi. Iyi nkuru rero ntagije gukangurira abantu bose kubyishoramo, ahubwo no gukangurira abakundana kandi by'ukuri banafitanye gahunda uburyo bagenda mu ibi bintu kandi bikabagendekera neza bibashimishije. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.